Ni kenshi na kenshi rero abahinzi bajya bahinga ariko ugasanga ibyonnyi, imbeba cyangwa se inyoni zirabasarurira. Ubushize nari narabakoreye umuti weza imyaka, nibyo hari abage badushimira ko batangiye kubona umusaruro ko bejeje. Yewe hari n'abadusuye, natwe turabashimira, ndetse nibyo byaduteye no kugira ngo dukore iki kiganiro nk'uko twe twabasezeranyije uyu muti wo gutuma ziranyoni zitabasarurira. Kintu rero uzakenera mbere ya byose, banza ukore subscribe wowe unyumva kuri Bazatoa TV, kugira ngo n'indi miti cyangwa se ibindi biganiro, iby'urukundo, inzozi, ubusobanuro bwazo, ubuzima tubayemo, usobanukirwe uko bigenda, ubashe kubona n'umuti cyangwa se n'izindi video tuba twakoze. Banza ukande subscribe kuri Bazatoha, ukore na share ndetse na komanteri kuri Bazatoha. Niba ufite ikiganiro cyangwa se igitekerezo twagukoreraho ubushakashatsi, ukabona igisubizo, ukabasha kukitugezaho, turacyakira kandi natwe turagikurikirana. Cyangwa se wakenera umuti ukaduhamagara kuri 0788 2570 77. Tudatinze rero uyu muti wo gutsirika inyoni mu murima wawe, inyoni ntizibashe kukonera, inyoni ntizibashe kugusarurira, uzagenda ufate ineja, icyatsi cy'ineza mwese murakizi. Muri video twakoze icyatsi dufite, hari uburyo twagiye tubageza uburyo ineja ivuramo, ndetse ineje nk'uko tubona ivura ibisebe, ubukomere, murabizi. Ushake ni indabarasanya cyangwa se inyabarasanya, ibi byose rero ndetse n'inyabarasanya nayo iri mu bivura, ibisebe iri mu byomora. Wongere ushake icyo bita bagabo barabona, bagabo barabona, bagabo baramona ni ikimera cyiza cyane, nacyo kivura, kifite ibintu byinshi cyane kivura. Ariko uyu munsi twapanze cyangwa se dufite gahunda yo kubigisha kuri uyu muti wo gutsirika inyoni mu murima ntizibashe kugeramo. Iyi nyoni igitangaza ni uko zigenda zikonera abandi, zikagenda zigaherayo, zigakurayo burundu, wowe ntizigere mu kwawe. Habujya iyi miti iba ifite imbaraga, iyi miti iba idasanzwe rwose. Aba ari nk'igitangaza kubona abandi basarurwa n'inyoni ariko ukeza ntizigere mu wawe. Nta kindi rero ni uko wahuye na Bazatoa TV, ubundi akagukorera ikiganiro cy'ubwenge. Nuko Imana iba yagufunguye amaso maze ukanyarukira kuri cano ya Bazatoa TV, ukabasha gufungura amatwi, ukumva ubumenyi utapfa gusanga ahandi, ubumenyi bw'umwimerere natwe twagiye dukura kuri basogokuru. Yego. Aha rero nurangiza ibi bintu, ineja, inyabarasanya, abagabo barabona, uzagenda uvuga, birumvikana uko uzamara kuvugutira mu murima wawe, uzajya ugenda ujugunya utera mu myaka, ahantu imyaka yawe iri, ahantu wa musaruro wawe uri. Nurangiza wowe uzahita wigendera, nta kindi kintu uzakora kereka ushaka kugira ibyo urenza. Ushobora no kuvuga ati nirukanye inyoni, nirukanye ibyonnyi muri uyu murima wanjye. Iyi ngiyi ni bagabo barabona, izi nyoni rwose ndazamuruye nkoresheje bagabo barabona. Iyi ni inyabarasanya cyangwa se indabarasanya, indasanire ahangaha muri uyu murima wanjye, maze inyoni nizigeramo zijye ziyumva ari urufaya rw'amasasu rurimo, zihite zihunga zive mu murima wanjye. Iyi ngiyi ni inteja rwose ndayikoresheje kugira ngo ijye iranterera amabuye, ijye iranterera ibyonnyi byose bigende biguruke bihunge, warangiza ukigendera, nta nyoni yongera kugera mu murima wawe. Ahangaha rero
ugasarura warangiza rwose ukagenda ugashima Imana dore ko umusaruro wabaye mwinshi kandi wakoresheje na wa muti tuba twakubwiye wo kugira ngo uhinzi bwawe burumbuke wo kweza imyaka yawe wundi kagenda ugashima n'abazatoa TV natwe tukajya ku musaruro murakoze. Noneho rero hari ikindi kiganiro nakugezaho hari uburyo umurimo bajya bawufata bakagenda bakawuroga bakawuroga ugahinga imyaka igapfa ugasanga ntusaruye cyangwa se urarumbije bitewe n'uburyo umurima wawe baba bawuzemo. Anzi ni babi abagome ni babi iyo bakwitumye bagenda mu rugo bakakuroga ukumva ibintu bikujaganyura ukumva ibintu amajwi ukubona ibisimba ukabona byinshi cyane biriya bituma n'abantu bajya bahunga ingo zabo. Dufite abantu dukurikirana batubwiye cyangwa se baba baratugejejeho ko barwaye ariko bikaba byarageze n'aho ingo zabo bazitetaye uretse ko hari nabo tumaze gusubiza mu rugo aho dufite umuti ubasha guhumanura urugo rwawe ukarusubiramo bya bintu ubona amajwi wumva uko kugera mu karwara bigahita bigenda rwose urugo rwawe rukaba ruzima ukagenda ukaryama ugasinzira ukizigura ukabona umutekano cyangwa se kugera mu murima ugahina amarara amavi n'intoki. Ibyo dufite umuti dukoresha umurima wawe kongera ugasubira nawe ukaba mwiza tukawuvura. Icyo usabwa ni ukuduhamagara rwose tukagufasha kuri 0788 2570 577 maze bazatoha TV nkakwitaba tukavugana nkakugezaho umuti wawe ahantu uri utavuye aho uri cyangwa se wanashaka no kuhava ukadusura. Turabakunda cyane. Icyo usabwa ni ugukora komanteri kuri Bazatoa TV maze ugakanda subscribe ganiro byacu byiza bikakugeraho umunsi ku munsi. Rero wowe ufite umurima ugeramo ukarwara bikabije ntusarure cyangwa se bakaba bawugusarurira bakaba babugiye ibi bisambo ibyo wahinzemo cyangwa se wahinga ntibonemo umusaruro uduhamagare umuti wo kuvura umurima wawe umuti wo gushyira mu murima wawe umurima wawe ukawugeraho uruhare bitewe n'ishyari abantu baba badashaka ko isambu zawe zitunga bitewe n'ubugome bwagwiriye isi umuntu akakugurisha umurima agahindukira wamuhaye amafaranga yarayariye akumva yuko wowe wa murima utakomeza kuwutunga amafaranga ayamaze vraiment amafaranga yamaze cyangwa se umuntu mukagura inzu agashaka kuyikwimuramo igihe uyirimo nijoro karara ari kubyira ajugunya ibintu hejuru abantu ni ibintu biba bibabaje cyane ni ibintu biba bibabaje buriya hari abantu badutelefona bakatubwira ibintu bibabaho tukagenda tukabafasha ariko bujya niyo tugufashije uba warembye washize ni ikibazo yego. Aha rero wowe niba ufite uyu murima baroze niyo utaduhamagara ukagenda ukabyikorera reka nguhe umuti uzakoresha. Njye Bazatoa TV uretse kubakunda cyane mba numva ibibazo byanyu bimeze nk'ibindi fata rero uyu muti ngiye kukubwira ugende ukoreshe mwawe uri murima wowe ubona baroze uzagenda ushake igiti bita umukoni numara gufata umukoni rero uzawugenda ushinge mu murima wawe bivuga ngo uzagenda ufata buri mpande ugende utabamo ushingamo umukoni ugende mu murima wawe ushake igiti bita umugunga. Igiti bita umugunga ni igiti buriya gifite imbaraga nta muntu watinyuka kuza kukwiba mu murima wawe araza kiba handi umurima wawe rwose agasiga imyaka ihagaze neza ntabwo yawuhangara. Uzarebe hari igihe umuntu ajya kwiba ahantu yahagera igihe agiye gufata ikintu akumva akagira ubwoba akumva hari nk'abantu bari kuza akarwana n'umutima. Aha iyo rero uyu muntu ageze ku murima wawe ajya yikanga abantu ajya yikanga hari nk'ibintu yumva nyine bimufashe agaca agenda agahita agenda akazibukira murima wawe ubwo akagenda akagera ku wundi murima akaba ariwo yumva atinyutse akaba yumva ariwo yakwibaho
aha rero uzafata nyine uyu mugunga ugende utabe mu murimo wawe nurangiza ugende ufate icyatsi bita ikirogora nacyo ugikikize ugende ugitera mu murimo wawe n'umukoni nta muntu uzaza aroge umurimo wawe cyo ni cyambere ngo imyaka iri mu murima wawe irumbe cyangwa se ubutaka bwawe burumbuke bugire umusaruro umukeya nta muntu uzaza ngo atinyuke kwiba ibintu biri mu murima wawe ndabakunda cyane rero ahangaha kara agace kagaragaza cyangwa se kavuga ku ngingo yo kutibwa ku murima ku myaka yawe igihe yeze yewe harimo n'undi muti bigenda ari bibiri ahangaha twabihuje umuti wo kutibwa nta muntu uzaza ngo yibe imyaka yawe nta muntu uzaza ngo abashe gushobora kuroga umurima wawe kwa kundi baroga imirima cyangwa se bayabura murakoze cyane ndabakunda wakenera umuti cyangwa se wakenera umuvugizi cyangwa se izindi nama n'inyunguranabitekerezo ugahamagara kuri bazatuwa TV 0728 2557 tukagukorera inkuru cyangwa se ibiganiro bitewe n'icyifuzo watugejejeho murakoze turabakunda cyane.